Nizere ko umeze neza cyane aho iherereye muri aka kanya ni Kigali Hot News TV of course the Twilight tugwa ikaze mu bindi biganiro byacu tujye kugaruka muri The Real Talk. Maze igihe numva abantu bavuga ibintu bitandukanye cyane cyane ku mubano wa Shaggy ndetse na Bruce Melodie ndetse nuko indirimbo yabo funga match cyangwa se when she's around ya performance cyangwa se komeje performinga ndetse nibijyanye n'umubano waba wakomeje kubaranga nyuma igihangano harabantu niba navuga ngo ni kwa kundi umuntu yirengagiza ukuri akubona ugasanga umuntu ari kuvuga ngo Shaggy ngo ni umuntu nguri retired ngo ntabirenze naho zindi kubona Bruce Melodie jo bamushinja ngo arimo arapostinga Shaggy cyane ngo ari kumuhypinga ngo kandi ngo Shaggy ngo ntabwo akigezweho. Bro, muri iki gihugu cy'u Rwanda dufite ikibazo gikomeye cy'uko abanyarwanda tutubaha aba legend. Icyo nicyo kibazo kinakomeye mu bibazo dufite mu by'imyidagaduro no mu Rwanda. We don't respect the legends. Ntabwo twubaha abantu baba legend. The legendary ones. Babantu bakoze ibintu. So ntabwo numva ukuntu izina nka Shaggy umuntu arifata for granted ngo nuko yamaze gukura cyangwa se amaze runaka imyaka. Buriya nko hanze iyo bamwari muzi uko Shaggy yavuye muri Jamaica agiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakirwa. Eh. Muramutse mubonye ukuntu yakirwa icyuhahira habaga nubwo yabamaze imyaka n'imyaka adakora ibijyanye n'umuziki. So, okay, harimo nakakantu ko guhanganisha wenda abafana kubufana n'iki ko kuvuga bati no ntago twe dushyigikiye wenda Bruce Melodie so bagashaka gucisha umurongo mu bintu Bruce Melodie ari gukora ariko ni ibintu byose niko bigenda ariko it's all love nkuko nabigarutse ku munsi wejo nta muntu numwe uri guhanganisha The Ben na Bruce Melodie hari ikindi kintu kibagamije ni bijyanye n'umuziki ni show business entertainment. So kumunsi wejo nabonye Shaggy afite igikorwa gikomeye cyane gutegura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usibye n'ibi bitaramo cyane cyane bishira muri kwezi kwa 12 birimo ibintu bijyanye n'iminsi mikuru by'amatuwa azagenda akora hirya no hino kuba yarahisemo gutumira Bruce Melodie akamujyana akamuzengurukana muri iyo tuwa. Abantu bamwe bashobora kubifata nk'ibintu bisanzwe ariko ndagira nkubwiza ukuri yuko Bruce Melodie amahirwe agiye kugirira muri ibi bikorwa ntabwo abaho ku muhanzi nyarwanda nta n'undi muhanzi nyarwanda ugize ugira ayo mahirwe n'umunsi n'umwe. Naho uzi ndi kuri list y'abantu Shaggy ashobora ko azakoresha cyane cyane mu bitaramo bitandukanye Bruce Melodie ashobora kuba nawe azatendinga. mbona uburyo abahanzi like Shaggy ni umuntu wakoranye reka mbanze vuga aka kantu gatoya before yuko mvuga kuri aya makuru. Shaggy ni umuntu ufitanye umubano hafi na buri musitari wese muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Shaggy afite izina rishobora kumwemerera kugenda kwa Swizz Beatz producer, ashobora kujya kwa Timberland, ashobora kujya kwa Jay-Z, ashobora gukorana na Shakira, ashobora gukorana na Sia, ashobora umuntu wese uzi kwa Beyonce yakomanga. Nuvuga ngo Shaggy ni wa muntu ufite rya zina muri industry yo muri Amerika gishobora kumwemerera gukomanga abo bandi Kiminaj, abo bandi bose, abo ba Asha, aba Chris Brown, abo bantu ni abantu ba Shaggy yaje cyangwa se bafata Shaggy nabo nk'umu legend. Ubundi Shaggy na Sean Paul bakomoka muri Jamaica ariko ibigwi byabo biranakomeye cyane muri Amerika bitewe n'uburyo umuziki wa wefu wanshije Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu myaka myinshi itambutse. So rero kuvuga ngo Shaggy ngo yabaye retired ngo ntabwo ntabirenze ngo Bruce man ni kwa gushaka kutemera icyo umuntu yacivinze kubera ko wenda utamufana ariko ndagira ngo mbwize ukuri Shaggy ibi nakoreye Bruce Melodie ni cyo bita ngo ni once in a lifetime opportunity. Niya opportunity iza ubona ko ishobora kuba igiye guhindura ubuzima bwawe ijana ku ijana mu buryo buhoraho. Ambe tuje ko Bruce Melodie nagaruka mu Rwanda ageze i Kigali hari byinshi azagaruka cyane cyane bijyanye
n'urugendo rwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibihangange byose azahura nabyo n'ibikorwa byinshi bitandukanye ashobora kuzakora n'ibitaramo azakora wenda azagenda bigarukaho kora ko afite igitaramo kizaba muri misi iri imbere kizabera muri BK Arena cyatumiyemo Kendrick Lamar uwo iryo ni irindi zina rihambaye kuri iyi si Kendrick Lamar ufite urebye Grammy afite Kendrick Lamar urebye album yasohoye uburyo yaserinze umwaka uyu mwaka ntabwo ushobora gutekereza ko Bruce Melodie agiye kongera gukora indi link up ikomeye kundi muhanzi ukomeye kuko Bruce Melodie niwe muhanzi navuga ngo w'umunyarwanda amaze kwemezwa ko azacuranga muri iki gitaramo kirimo Kendrick Lamar. So ibyo bintu rero byose tubikize tubishyira ku munzani mbona ko Bruce Melodie uyu mwaka 2023 ni amahirwe yagize akomeye cyane. Shaggy asobanura uburyo yahuye na Bruce Melodie cyangwa imikoranire ye avuga ko ari umushuti ari inshuti ya Shaggy yamwumvishije iyo ndirimbo ndetse ari timu ya Shaggy ishobora kuba yaragize uruhare rukomeye cyane kugira ngo iyo korabo ibe hagati ya Shaggy ndetse na Bruce Melodie. So ibyo bintu abantu bamwe baravuga bati okay ku ruhande rumwe ni byiza ko umuhanzi wacu ari ku rwego rumaze kugira kuri mpuzamahanga kuko ni reka mbaye nkurundi rugero mwabonye uwitwa Diamond Platinums ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu minsi ishize gukora ibitaramo agaragara ari kumwe n'abahanzi batandukanye tukabonye ari kumwe na Akon tumubona ari kumwe na Snoop Dogg tumubona ari kumwe na n'abahanzi barimo nka ba Alicia Keys like tumubona ayifotoranye n'abasaha batandukanye bivuka navuga ko guhera afite album yari gutegura hari yashobora gufuturinga abahanzi bamwe batandukanye bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo album itarajya hanze cyangwa se ibikorwa byo bitarajya hanze ariko Diamond Platnumz nabwo aratumirwa n'umuhanzi ukomeye ngo bakorane tour nkuko Bruce Melodie byamugendekeye. Niyo nakubwira ngo Bruce Melodie afite amahirwe adasanzwe muri uyu mwaka. Bruce Melodie ni nk'umuntu waruri urwego akakanyu bagezeho ni nk'umuntu waruri kuri ku rugero rwa kabiri ku ijana ya achievement mu bijyanye na career ye. Umuntu agahita mufasha kugira wenda ku 8 ku ija sorry kabiri ku 10 umuntu akamufasha gutegera ku 8 ku 10 agahita muzamura nyina akamusimbutsa inzego nyinshi kuko ibi bintu gire byamuhaye cyangwa se bikomeje kumuhereza kuko nahoze ndi kubona nk'abahanzi wenda bifuza gukorana na Bruce Melodie. Bruce Melodie yavuze ko yifuza gukorana na Juliana Kanyomozi mu minsi ishize ariko abantu bashobora kuba batarabimenye ariko biriya bintu bishobora kuba bica amarenga yuko Bruce Melodie ashobora kuba afite nyine wenda indirimbo nyinshi cyangwa se korabo wenda ateganya gukorana n'umuyu mu legend wo mu gihugu cya Uganda. Nubwo Bruce Melodie yakoraze ibihangano byinshi amakorabo menshi ataba successful atagira ku rwa rwego ntigeze acika intege akaba ari nabyo bitanze umusaruro kuko iyi tour arimo arakora muri Amerika ntekereza ko ibitaramo yagiye gukora muri Amerika bishobora kuzarangira bihinduye izina Bruce Melodie uko twatekerezaga tukaba tucira kugikubona irindi ubundi buryo bwa Bruce Melodie cyangwa tujye kubona undi Bruce Melodie tutigeze dutekerezaho mbere. So guys ndagira ngo mbateguze hakiri kare nimubona uyu muhanzi 2024 yacivinze ibintu birenze uko mubitekereza ntimugire ngo harahandi dore base nahangaha igiye gutangirira kuko iyi ni step ikomeye umuhanzi nyarwanda ateye mu mateka y'umuziki w'u Rwanda. So wabyanga wabyemera njyewe aka kanya ndi kuvuga umuhanzi utari warigeze nkumvisinga mu bintu yakoraga mu myaka nk'ibiri itatu ishize kubera ibintu byinshi yagiye ajyamo byo gutwika ngo yasinyibi ibikorwa bikabura ariko ubu ibikorwa nibyo bivuga ngo birakora kurenza amagambo urwego Bruce Melodie bariho ibikorwa birivugira kurenza amagambo action speaks louder than words niko bavuga igikorwa kiravuga kurenza uko nge nazantu mvuga amagambo. So ibi tuvuga by'aka kanya Bruce Melodie ari kugeraho biri kugaragarira mu bikorwa so nahoze rero ndi kubona abantu bavuga ngo yango ngo binongo Bruce Melodie ngo nayo ngo ari gukabyanga posting ashaka ibikanya ngo ari kugaragaza ko ngo yabaye ngo underdog bro Bruce Melodie ni gute taba underdog kuri Shaggy. Shaggy muvuga probably comment sigeye mbona niza abana bavutse muri nyuma ya 2010 kuko umwana wavutse muri 2010 akakanya ufite imyaka 13 birashobora ko ashobora kwaka telefone ya commenting bishobora kuba mutazi Shaggy uwo ari we Shaggy ni umu legend
Shaggy ni umu legend nongere mbisubiremo. So ibi byo kuvuga ngo yabaye retiring ibiki n'ibiki mushaka kubivuga kwera ko nyine ari kwa bwo contre 6 navugaga byo gudashaka kwemera ko umuntu yachieve inzi kintu ariko Bruce Melodie yageze ku ntambwe iki ni gitego yatsinze muri industry nushaka ko byango byemere.